Business statistics. Let's go with function of statistics. Statistics can be well defined as a branch of research which is concerned with the development and application of techniques for collection, organizing, presenting, analyzing, and interpreting data in such a manner that the reliability and conclusions may be evaluated in terms of probability statements. Statistical method and processes are useful for business development and hence applied to enormous numerical fact with an objective that behind every figure there is a story. Some key function of statistics are as follow. Nongeye kubaha ikaze muri business statistic. Nitwa lecturer Elination. Tujye kurebera hamwe umumaro cyangwa se aho uburyo statistique ikoramo umumaro ifite function. Ubundi statistic ni nk'igice cy'ubushakashatsi. Ni igice cy'ubushakashatsi cyangwa se ni kimwe mu bushakashatsi. Twavuga ko ari ingingo imwe mu bushakashatsi reka tubivuga. Noneho iyo iri mu gice cya development cyangwa se kureba yavuze development ushaka buri kintu gishobora gutera imbere cyangwa se gishobora kuva ku rwego rumwe kikajya ku rundi. Noneho na application ya tekinike kugira ngo cyangwa se kuba twakoresha uburyo bwinshi bugiye butandukanye kugira ngo dukusanye amakuru, to organizing, tuyashyire ku murongo, to presenting, tuyamurike no kuyanalizinga cyangwa se kuyashungura no interpreting data. Uretse iyo mimaro yose cyangwa se ubwo busobanuro bwa statistique, statistique kandi ishobora kuba yafasha mu buryo bwinshi bugiye butandukanye. Uretse ko no mumaro ubundi mu mumaro w'ikintu haba harimo iki cyo kintu kiri cyo cyangwa se icyo uri cyo bishobora kugaragaza umumaro wawe. Reka turebe muri ubu buryo. Some of the function of statistic are condensation, comparison, forecasting, estimation, test of hypothesis, preciseness, expectation. I think the expectation at last. When we are going to talk about the condensation, generally speaking, by the word to condense, we mean to reduce or to listen. Condensation is mainly applied at embracing the understanding of huge mass of data by providing only few observations. Statistical measure help to reduce the complexity of the data and consequently to understand a huge mass of data. Kimwe mu bintu statistique ifasha mu gufata ibintu byari byinshi ukabihuriza mu kintu kimwe cyangwa se kuba gusa twavuga ni nko gufata ibintu biri akajagari ukabikonda zitinga cyangwa se ukabihinduramo ikintu kimwe kiri seriye. Umugani w'abantu kiri seriye kitari akajagari. Niho aho statistique iza kudufasha. Nkuko nagiye mbibabwira, reducing the complexity of the data and consequently to reduce or to understand a huge mass of data. Statistics can be used to compress a large amount of data into small, meaningful information. For example, aggregating sales forecast, GDP growth rate, etc. It is almost impossible to get a complete idea of the profitability of the company by looking at the records of its income and expenditure.
financial ratios such as return on investment, earning per share, profit margin. It is, however, can be easily remembered, and those can be used in quick decision making. Statistique ubundi ifasha kuba yahuza large amount cyangwa se ibintu byinshi, kuba yabihuriza nkuko nabibabwiye mu kintu kimwe. Urugero, uramutse ufashe nk'amadata y'igihugu cyose, ubwo data n'imbivuga cyangwa se amakuru y'igihugu cyose, dushobora kuba twakoresha ubushakashatsi ku ngo zikennye. Ku ngo zikennye uramutse ubaze mu gihugu aba ari nyinshi cyane, ziba ziri mu mamiliyari. Rero ntabwo ushobora kugenda ngo kwa perezida ngo umubwire ngo twasanze, cyangwa se ugiye kwinterpretinga data no muri sena cyangwa se mu bandi bayobozi muri mu nama, ngo twasanze ngo miliyoni ngo 2,571 ibyo bintu se umva se byakumva biti, biragorana. Ntaho bihuriye no kuba umuntu yavuga ngo 5% nibo twasanze wenda bafite ubukene, 10% nibo twasanze batishoboye, 5%. Urumva iyo hagenda havuga 5%, 7%, 15%, urumva baba fashe ya large amount of data, y'amakuru manini cyangwa se y'amakuru mesh, bakayahuriza muri small meaningful, bakahindura ikintu cyumvikana. Rero nicyo statistique idufasha mu kintu cyitwa condensation, kuba twafata large amount tukayahinduramo small meaningful, ikintu gito ariko cyumvikana kuruta bya bintu byinshi bitari kumvwa. Indi function ahandi statistique idufasha ni muri comparison. Statistics is an aggregate of fact and figure. Comparison is always possible, and in fact comparison helps us to understand the data in a better way. Classification and tabulation are known of methods that can help us to compare data collected from different sources. For example, you can compare the rice production of 2 different districts, or compare one region with another region within the district. Statistics facilitate comparing different quantities. Ikindi statistique igufasha guhuza cyangwa se kugereranya ibintu bibiri, nicyo bita comparison, kugereranya, kulinganisha, Kiswahili wanasema ni kulinganisha. Kugenda uringanisha cyangwa se ugereranya igifite quality n'iki. Urugero bari baduhaye, dushobora kugereranya rice production cyangwa se umuceri uturuka ahantu hatandukanye. Umuceri wa wundi muzi, ubwo hari uhise uvuga ko wa wundi hari reka tuvuge nk'umuceri wo mu Tanzania cyangwa se nk'umuceri w'umunyarwanda, bishobora kudufasha kugenda tubicomparinga gute. Sasa rero turi kuri aggregate factor, cyangwa se hari ukuntu tureba tukareba ngo umuceri w'umunyarwanda ugurwa kangahe kwijana, umuceri w'umutanzania ugurwa kangahe kwijana. Rero niba dusanze umutanzania ugurwa 7%, umunyarwanda ukagurwa 10% cyangwa ukagura 10%, umva bitworera kubicomparinga cyangwa se kubigereranya. Rero statistique irabigufasha muri umva iyo turuka mu 7%, ahandi ngo 3%, umva uhita bigufasha kumenya ngo ese ikiri hejuru n'iki, kiri hasi n'iki. Umva muri comparison biradufasha. Ikindi forecasting. By the word forecasting, we mean to predict or to estimate beforehand. Given the data of the last 10 years connected to rainfall of the particular district, it is possible to predict or forecast the rainfall for near future. In a business also,
Forecasting plays a dominant role in connection with production, sales, profit, etc. It is essential for our planning and decision making. Prediction of forecasts based on intuition can be disastrous for any business. Forecasting mu kintu cyitwa guforecastinga statistique idufasha mu iki ni nko ntangiye kuvuga ngo kuragura abantu bakuze nibo bahita banyumva kuraguza umutwe cyangwa se kuragurisha umutwe cyangwa se guteganya, reka tuvuge guteganya. Hari abana batari kubyumva ibintu byo kuraguza. Kuraguza no gukoresha umutwe, yego reka tuvuge gukoresha umutwe. Hariho aho usanga ukoresha umutwe cyangwa se umenya ukuntu uteganyije ukuntu bizagenda wifashishije imibare, kavuga ngo wenda baduhaye ngo wenda last 10 years connected to rain for particular, twifasha mu rugero rusanzwe ushaka kuvuga ngo wenda mu myaka 10 nari meze gutya, none birashoboka ko rero mu myaka 5 nazaba ameze gutya. Yes, ibyo birashoboka. Urumva ubukoresha imibare cyangwa se nk'abantu biga cyangwa se nk'abantu b'abanyeshuri, hari igihe uvuga ngo yewe kwa kino gihembwe nabaye uwa 20 reka nkore ku buryo wenda kino gihembwe kigiye kuza wenda nzaba uwa 2 cyangwa se uwa 2 bitewe n'intego ufite. Birashoboka cyangwa se ku manota ukavuga ngo ubwo nagize amanota mu gihembwe cyashize kino cyo nzagira ngaha. Rero urumva no guforecasting nabyo birakunda even no muri no bintu byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo umenye ibintu bijyanye na za sales, profit n'ibindi byinshi. Tujye muri business ho twavugamo byinshi cyane no gukora decision making, hari imyanzuro ifatwa bitewe n'imibare umaze kubona aho umaze kugera, kuko ibyo turi muri forecasting. Hanyuma estimation, no muri estimation statistic rafashe. One of the main objective of statistic is a drawn interference about the population from analysis of the sample drawn from that population. In estimation theory, we estimate the unknown value of the population parameter based on the sample observations. Suppose we are given a sample of height of 100 students in a school. Based upon the height of these 100 students, it is possible to estimate the average height of all students in that school. Gukora estimation ni igereranya. Undi dushobora ku estimatinga cyangwa se dushobora nko kugereranya. Dushobora kugereranya even no muri sample. No muri sample naho iyi statistique iradufasha, kuko imwe mu ntego ya statistique no gutanga reference cyangwa se dushobora gufata nk'abantu nk'icumi wenda mu kigo hose, ukavuga ngo ubwo bamwe bameze gutya birashoboka ko n'abandi ashobora kuba ariko baba bameze. Hari nk'ukuntu nko mu rugo umuntu ashobora kuvuga ikintu wenda ari nk'umwana muto, umushyitsi uhari agahita avuga ngo ababyeyi be nabo ko ashobora kuba ariko bameze. Yestimatinze gusa. Rero ashobora kugenda kuri fact cyangwa se akagenda ku bigereranya abona, cyane nko muri business hari igihe ugenda nko ku kigereranyo cy'uyu munsi bikaba byakorora kureba ejo ukuntu bizagenda, cyangwa se wareba wenda nk'ibintu nk'icumi, amayirema 10 ukatamenya ngo nandi yose niko ashobora kuba ameze. Ushobora nko kubona nk'ikarito, reka tuvuge ikarito y'amazi, ari ikarito y'amazi wari ugiye kurebamo amazi yo kunywa, warangiza ukabona icupa rya mbere urikuyemo, ukabona amazi afite ikibazo wenda yarapfuye, ugafungura rindi icupa ry'amazi ukavuga nayo ntabwo ameze neza.
ku buryo mu icupa nako mu ikarito wenda irimo amacupa 12 ushobora gufungura 5 wakumva impumuro itameze neza cyangwa se wabona yarapfuye tuvuga ngo nandi yose ni kameze kandi akenshi ugasanga bise bihura. Rero no muri estimation nayo irafasha kuko the main objective ya statistic is drawn interface about the population from analysis of the sum drawn from that population. Yeah, rero nindi function, the 5 function test of hypothesis. Statistical hypothesis is some statement about the probability distribution characterizing a population on the basis of the information available from the sample observation. In the formulation and testing hypothesis, statistical methods are extremely useful whether crop yield has increased because of the use of new fertilizer or whether the new medicine is effective in eliminating a particular disease. Some example of hypothesis or of statement of hypothesis and theirs tested by proper statistical tool. Ikindi iyo turi kureba ibintu byavuye mu bushakashatsi cyangwa se turi gutestinga hypothesis ibisubizo reka tuvuge nk'igisubizo, hari nk'igihe tuba tufite ibibazo runaka mu bushakashatsi ugasanga twagiye tubibonera za solutions cyangwa se icyo dushobora kuba twabikoraho. Rero iyo turi muri iyo gahunda statistique irafasha kuko niyo yibandwaho kuvuga ngo niyo ubushakashatsi bwerekanye ko 30% y'abana bava mu ishuri ugasanga wenda habayeho suggestion cyangwa se baraproposa ko n'abana bava mu ishuri hari icyakorwa nko kubaha ababyeyi n'ibindi byinshi. Rero urumva izo fact zigenderwaho turi gutestinga iyo hypothesis, turi kureba ko yakirwa mu bikorwa. Statistic iba based in preciseness to precise. Statistics visualize and presents facts precisely in quantitative form. Facts and information conveyed in quantitative terms are more conveying than quantitative data. For example, increase in profit margin is less in the year 2020 than in the year 2019. Does not convey a precise and complete piece of information. On the other hand, statistics summarize the information more precisely. For example, profit margin is 5% of the turnover in the year 2020 against 7% in the year 2019. Ubundi statistic ikoreshwa guprecisinga cyangwa se kurasa ku ntego. Reka tuvuge ko kurasa ku ntego kubera ko usanga urugero batubwiye ngo dufata mu mwaka wa 2022 tuvuge 2022 usanga avuze ngo 10% mu mwaka wa 2024 5%. Urumva bara precisinga cyangwa se barasa ku ntego. Ntabwo statistique yo ishidikanya ngo urabona ngo bishobora kuba bimeze, no, ira precisinga. Ugasanga hano bavuze ngo niba ari 7% muri uyu mwaka ni 7%, niba ari 5 ni 5. Urumva aho to precise ba visualizing no presenting a fact precisely in quantitative form, but bakora precise cyangwa se barasa ku ntego buryo buri quantitative cyangwa se buri quantity bw'imibare. Niko bata expectation. Statistics can act
as basic building block for framing clean plans and policies. For example, how much raw material to be important in a year, how much capacity to be expanded, or manpower to be recruited, etc. Depending on the expected value of the outcome of our decision taken under different situation. Hano bidufasha muri expectation iri kwitega cyangwa se iri kuvuga ngo mu myaka isaza cyangwa se ubwo bishatse gutranslating iri jambo expectation bifite ubusobanuro bwinshi bugiye butandukanye. Hashobora kuvuga ngo ni ukwitega cyangwa se guteganya, ushobora kuvuga guteganya cyangwa se n'ubundi busobanuro watanga bitewe n'ikinyarwanda n'ingano y'ikinyarwanda uzi. Ariko akenshi umuntu avuga ko ari uguteganya expectation. Ubwo statistique rero idufasha guteganya kuko ngo wenda ururiya mwaka nzagira kuri kangahe, cyangwa se ukavuga ngo niba ibi byaha bihari dushobora gushaka izi policies, dushobora gushaka amabwiriza akazakumira ibi, dushobora gushaka amabwiriza akazakora ibi ngibi, dushobora gushyiraho iyi plan yaze iki gishushanyo kikazadufasha muri ibi ngibi. Urumva ni expectation tuba tugenda dushyiraho kugira ngo wenda tuvuge ngo wenda ngo ibikoresho bizabiguza ngahe, cyangwa se tuzazana ibikoresho bingahe mu mwaka, noneho dushobozi cyangwa se how much capacity to be expanded, ni ingana iki, cyangwa se ni ibyo dukeneye kuba twakwagura, cyangwa se ingano y'ibyo twakwagura ikindi cyangwa twakongera ikindi, abakozi bo dushobora kuba twakazi cyangwa biri ngombwa ko dushobora kuba twakazi, ikindi kudependinga kuri expected value of the outcome bitewe n'ikintu kiri kuvamo. Ushobora ku expecting ikintu kizavamo, cyangwa se bitewe n'icyo uri kubona ukaba washyiraho abo bantu. Rero umugani udufaranga ubonye cyangwa se inyungu ya company ituma ushyiraho ibyo bintu. Rero ushobora kuba uri kubona amamiliyoni menshi wajya gukora expectation, ni byiza ko ushingira kuri statistique, ku mibare ifatika, pana ibintu bakubwiye bamwe bari no kukushya. Benshi muri business ntabwo ari abana beza, hari abakoshya kugira ngo nyine uhirime business zabo zigende. Yes, ariko ni byiza ko ushingira ku mibare ukamenya ngo narinda aha none ndifuza kuba ahangaha. Let me encourage you to follow more. It will be about the importance of statistic. It's what I'm going to deal with next of this course. Thank you for being with me. I'm lecturer Elite Nation. That was function of statistic. Thank you.